Bana shenge. Mugisha ni umwana utuye ku musozi wa Shori. Se na nyina bamukundira cyane imico myiza afite irimo kuba yubaha, kugira impuhwe, kubana neza na bagenzi be no kuba ari umuhanga mu ishuri. Umunsi umwe Mugisha yari agiye kuvoma, yahuye n'umukecuru yikoreye imyumbati avuye kuyikura mu kabande. Nuko kuko yari myinshi kandi uwo mukecuru ananiwe, Mugisha yumva ashatse kumutwaza. Niko kumwegera amubwira ati: "Mukecuru, ko wikoreye imyumbati myinshi ubwo ntikuvuna?" Umukecuru ati: "Oya mwana wa, none se nabigenza nte ko mba nikoreye myinshi ngo ntazasubirayo vuba?" Mugisha ati: "Ubuse ko mbona ari myinshi urayitererana aka gasozi? Reka ngutwaze." Umukecuru ati: "Oya mwana wa, wikwivuna rwose. Ubu se ko nari mbonye ugiye kuvoma, iwanyu nibabona utindanye amazi ntibari buze kugukubita?" Mugisha ati: "Oya, ndababwira ko nari ngutwaje." Nuko Mugisha aramutwaza bagenda baganira. Bagezeyo umukecuru amuha amata, Mugisha arayanywa ataha yishimye. Avuye ku rugo rw'uwo mukecuru arabanza anyura ku mugezi ngo avome amazi, ubundi abona gutaha. Ageze iwabo nyina amubaza impamvu yatinze. Mugisha amusobanurira uko byagenze, nuko nyina aramushimira cyane kubera ubutwari yagize. Amusaba gukomeza kujya agira impuhwe, agakunda bagenzi be ndetse akubaha abamuruta n'abaruta. Mugisha amusezeranya kuzabyubahiriza. Hashize iminsi iwabo bamutuma kujya gutashya inkwi. Ageze hepfo mu gikombe ahasanga abana bakubita undi mwana witwaga Furedi bamuhora ubusa, arabakiza. Nuko Mugisha arabicaza arabaganiriza. Yababwiye ukuntu kurwana ari bibi ndetse no gutukana n'ibindi nk'ibyo. Abana bakubitaga Furedi barapfukama bamusaba imbabazi, nawe arazibaha. Nuko bose batandukana bishimye barataha. Mugisha yaragiye aratashya, ariko avuyeyo abona ihene yari iziritse ku mukingo irimo kunagana, ikiziriko kigiye kuyica. Mugisha atura inkwi ngo arebe ko yayikiza, ariko kuko yari nkuru imurusha imbaraga ihanuka ku mukingo, ikiziriko kirayica. Ako kanya byahuje n'uko ba nyirayo bari baje kuyicyura. Bari abasore babiri bakuru. Bahasanze Mugisha bagira ngo niwe wakinaga nayo bigatuma ihanuka. Batangiye kumukubita no kumushinja ko ari we ubiciye ihene. Ubwo bafashe Mugisha ngo babanze bajye kumukubitira iwabo, ubundi babone kumushyira se na nyina. Baramujyanye ariko Mugisha arushaho gukomeza kwisobanura avuga ko arengana. Abo basore bamugejeje iwabo, ku bw'amahirwe Mugisha asanga ni abuzukuru ba wa mukecuru yatwaje. Umukecuru abaza abuzukuru be igitumye bazana uwo mwana aho, bamubwira ko Mugisha yabiciye ihene. Ariko Mugisha akomeza kubihakana. Yashaka kuvuga uko byagenze bakamucecekesha. Umukecuru amaze kubumva yateze amatwi na Mugisha amusobanurira byose. Amaze kubyumva umukecuru abwira abuzukuru bati: "Uyu mwana agira imico myiza nsanzwe muzi, ibyo bintu ntiyabikora. Niba avuze ko yashakaga gutabara iyo hene, ubwo koko nibyo, kuko asanzwe agira umutima mwiza." Areba Mugisha nawe aramubwira ati: "Wa mwana we, kuba uri umunyamico myiza biragukijije. Maze mwese uko muri aha mubikuremo isomo, mumenye ko ibyo mukora none byaba byiza cyangwa bibi bikugaruka uko byagenda kose." Abuzukuru ba wa mukecuru babyumvise basaba Mugisha imbabazi, baramuherekeza bamugeza iwabo. Bagezeyo babasobanurira impamvu yatinze kuva gutashya. Nuko Mugisha akizwa n'ikinyabupfura cye atyo.